Haleluya, haleluya. Twongeye kubasuza bene data, abakunzi bacu banaweza. Umwami Imana abaha umugisha, Uwiteka barebe neza bishimije. Twari tubakumbuye, duherukana umwaka ushize. Turashima Imana ko yaturinze kandi namwe ikabarinda. Imana yabaye yo kwizerwa, nihabwe icyubahiro. Haleluya. Nizeye ko mwagize umwaka mwiza, mwatangiye 2022 neza, muri mu mahoro y'Imana, murinzwe n'ukuboko kwiza kw'Imana. Uwiteka Imana adukorera ibyo byose kubw'urukundo dukunda. Haleluya, haleluya. Nzanywe rero no kubifuriza umwaka muhire. Abo tutarabonana kuva umwaka watangira, umwaka mwiza muhire. Yesu ashimwe cyane. Uyu mwaka ndifuza ko uzababera umwaka w'umugisha, umwaka wo kubona ineza y'Imana, umwaka wo kubona imbabazi z'Imana, umwaka wo kugirirwa neza n'Uwiteka. Uwiteka abagwizeho imbaraga ze, abagwizeho umugisha we, abagwizeho amahoro ye, abagure mu mwuka no mu mubiri. Imirimo y'amaboko yanyu ihabwe umugisha. Murindwe musohoka, murindwe mugaruka. Mubone umugisha impande zose. Haleluya, haleluya. Ineza y'Imana ibomeho. Muri uyu mwaka mubone ineza y'Imana, mubone kwagurirwa imbago mu buryo bwose mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Abakunzi bacu murabe ingenzi muri uyu murimo w'Imana dukora. Abenshi mwaratwandikiye, mwatwifurije umwaka muhire. Abenshi mudusubizamo imbaraga, mukatwereka ko uyu murimo dukora ubafitiye akamaro. Ibyo byose biratwubaka, natwe twarushizaho kumva dutewe inkunga gukorera Imana. Urumva rero muri abantu b'ingenzi muri uyu murimo dukora. Haleluya. Ni Mama Matilda rero uzanywe no kongera kubahobera mwese no kubifuriza umwaka muhire, kandi nzi neza ko Imana izatugirira neza. Haleluya, haleluya. Erega nshuti yanjye, kuba turi bazima ni igishoro, kuko hari benshi batambutse bajyanye n'umwaka. Ariko jewe nawe kuba turi bazima, turabakandida bo kugirirwa neza, turabakandida bo kubona neza y'Imana. Ubwo rero nta mpamvu nimwe yatuma tudashimira Imana. Dutangira umwaka dushimira Imana, dutangira umwaka dufata ingamba zo kuyikorera, dukorera Imana yacu, tuyihesha icyubahiro mu byo dukora, mu byo tuvuga, migambi yacu tuyegurira Imana. Kandi ushaka Imana uyu mwaka nk'uko utigeze kuyishaka, wegera Imana. Yaravuze ngo nituyegera nayo izatwegera. Uyu mwaka rero dutangirana ingamba nk'abakunzi banaweza daima, twegera Imana, dukorera Imana, dushaka Imana, tuyihesha icyubahiro mu buryo bwose, nayo izatugirira neza kandi izaturinda. Humura ntugire ubwoba, ntuterwe ubwoba n'imiyaga twumva, ntuterwe ubwoba n'ibiduhahamura n'ibihahamuye isi yose. Wowe komerera mu Mwami, komerera mu Mwami, umwizere, muhanga amaso, umukorere, ugambirire kugendana nawe, nawe azaba mu ruhande rwawe. Haleluya, haleluya. Uwiteka rero abaha umugisha kandi abagiriye neza muri byose. Tugarutse rero tuje kuganira ku ijambo ry'Imana. Iri jambo nagira ngo ritubere inkomezi, rikubera impamba y'uyu mwaka wose, rikubera impamba, rikubera akabando uzasindagiriraho. Nuhura n'ibigeragezo uzabikubitishira ijambo, nuhura n'ibiguhinyuza uzabibwire ngo hoya, Imana yanjye hari icyo yavuganye nanjye umwaka utangira. Reka iri jambo ritubere rero iryo tugendana naryo muri uyu mwaka wose, kandi tuzariboneraho umugisha, ndakubwiza ukuri. Haleluya. Mama Imana abaha umugisha. Reka dutangire dushima Imana. Uwiteka Imana yacu, Imana ikomeye, Imana nziza, Imana yera, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa, uri umunyamaboko. Mwami Imana, ngiye n'abakunzi banaweza turagushimiye, turaguha icyubahiro mukunzi mwiza udahemuka. Warakoze kubana natwe umwaka ushize wose Mwami Imana. Suko twakiranutse, suko Mwami Imana twarutaga abandi bagiye, ahubwo n'umugambi wawe ku bugingo bwacu Kristo. Waturinze byinshi byagombaga guhitana ubugingo bwacu. Ariko Mwami Imana warabishimye kutwambutsa ukatugeza muri uyu mwaka mushyashya nyaguhora ku ngoma. Ndabizi rero ndashidikanya yuko hari impamvu wabikoze Mwami, kandi ni nziza. Turagushimiye Mwami. Turagusaba imbaraga zo kugendana nawe, imbaraga zo kugukorera, imbaraga zo gukora ibyo ushima. Mwami udushoboze, jewe n'abakunzi bawe banaweza bagukunda, bagukurikira, bakunda ijambo, bakunda umurimo wawe Mwami. Turasaba kugira ngo turindirwe mu buntu bwawe, ukuboko kwawe kwiza kubane natwe uyu mwaka, utwagurira imbago, uduhe umugisha, imirimo y'amaboko yacu ihabwe umugisha, abacu bose barindwe, uturinde ibyago n'amakuba Mwami. Dukomeze kubona imbabazi zawe muri byose, kandi uduhe imbaraga Mwami. Tugambiriye cyane uyu mwaka
mwaka kugukorera, kukwegera, kugendana nawe, gusenga, gukora ibikorwa byiza nk'uko tutigeze kugukorera. Reka uyu mwaka mushya nyine utangirane mwami Imana natwe dufata ingamba, duha imbaraga, udushoboze ko ntacyo tujya dushobora ku bwacu. Iri jambo rero tugiye kuganira mwami Imana bana natwe, Mwuka Wera w'Imana ube hagati muri twebwe, uganiriza imitima yacu, uyubake. Ndabizi hari imitima myinshi yasenyutse kubera byinshi twagiye ducamo mu mwaka ushize. Hari n'imitima ibabaye itangiye umwaka itaguwe neza, ariko ibyo byose mwami ni wowe uba inyuma y'ijambo ryawe ukarikoresha ibitangaza. Umura abafite imitima ikomeretse, ukiza abarwayi mwami Imana, abashonje bagaburire, abashomeri mwami ni wabaha akazi. Reka tukubone kuko uri byose muri byose mwami. Izina ryawe nirishimwe. Urakoze kumvise gusenga kwacu mu izina rya Yesu, amen amen, haleluya. Nkuko nakubwiye rero, iri jambo tugiye kuganira reka rikubere impamba, twese ritubere impamba y'uyu mwaka. Kandi ndakubwiza ukuri, ndashidikanya ko tuzabona ineza y'Imana uyu mwaka niduhagarara neza tukagendana nayo uko tubisabwa, uko idutegeka, tuzabona ineza y'Imana. Haleluya. Uyu munsi nkuzaniye ijambo rivuga ngo ibyo Imana yibwira kuri wowe ni byiza. Yesu ashimwe cyane. Ibyo Imana yibwira kuri wowe ni byiza. Ushobora kubona uri mu bihe bibi, ibihe bigoye, ibihe biguciye intege, biguteye ubwoba, biguhahamuye, ariko ndashaka kukubwira ngo ibyo Imana yibwira kuri wowe kuva yakurema ni byiza, si bibi. Yesu ashimwe cyane. Ubwo rero ibyo biguteye ubwoba bibwire ngo namaze kumenya neza yuko ibyo Imana yibwira kuri yewe ari byiza. Nubwo Satani uhagurutse, mwantambara mwe nubwo muhagurutse, mwandwara mwe nubwo muhagurutse, mwabigeragezo mwe, mwabushomeri mwe, ariko ndagira ngo mbatangarize ko ibyo Imana yibwira kuri yewe ari byiza. Gira ijambo uzajya uvugana n'umwanzi wawe. Burya Satani arumva, ibigeragezo birumva, imisozi iri imbere yawe ikubuza gutambuka irumva, inyanja iri imbere yawe irumva, byose bifite amatwi yumvira Imana. Bibwire rero ngo ibyo Imana yibwira kuri njyewe ni byiza. Iryo jambo rikubera inkomezi y'uyu mwaka wose, umenye ngo yego birakomeye, ntibimeze neza none, ariko ibyo Imana yibwira kuri yewe ni byiza. Ibyo rero bizakuremamo umutima, kuko niba uyu munsi urira, ejo uzaba useka, kuko ibyo Imana yibwira ni byiza kuri wowe. Haleluya. Reka rero dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yeremiya ibice 29 guhera ku murongo wa 11. Turasoma umurongo wa 11 n'umurongo kugeza ku wa 13. Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira ni amahoro, si bibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma, ni ko Uwiteka avuga. Kandi muzanyambaza, muzagenda munsenga, nanjye nzabumvira. Muzanshaka mu mbone, nimunshakana umutima wanyu wose. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira ni amahoro, si bibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma, uko ni ko Uwiteka avuga. Erega mwa bantu banjye mwe, nubwo murira, nubwo mubabaye, nubwo hari ibibateye ubwoba, nubwo hari korona n'ibindi byinshi bibahahamura, njyewe Uwiteka nzi ibyo nibwira nzabagirira ni amahoro, si bibi. Yesu ashimwe cyane. Ni amahoro, si bibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Nubwo uyu munsi ari bibi, ariko ibyo muzabona ejo, n'ejo bundi, n'undi munsi ni byiza. Ni amahoro, kuko niyo njyewe Uwiteka mbagambiriyeho. Ibyo muzabona rero ni amahoro, mwihahamuka, mwiterwa ubwoba n'umwanzi, mwikwemera kubaho mutewe ubwoba, kuko yewe umugambi wanjye ni mwiza kuri mwebwe. Shuti yanjye, umugambi w'Imana ku buzima bwawe ni mwiza. Kuva yakurema, umugambi wayo ni mwiza ku buzima bwawe. Ibiza biraza, ibyivanga birivanga, kuko turi ku isi nayo yamanukiwemo n'umugome. Ariko iyo wamaze kumenya Imana, ukiyegurira Imana, ukagendana nayo, ukamenya ko Imana ari igenga ubuzima bwawe, ukomerera mu Mana kandi ukanesha, ntawe uzakubeshya, ntihagire n'uzigera kubeshya ngo numenye Imana ngo ibyo bizaba amahoro. Kubera ko turi ku isi irimo ibyago, irimo amakuba, kandi natwe tuyituyemo, ibyo nabyo bizatugeraho. Ariko iturwanirira, haleluya, iri muri twebwe, iyo twizeye, iyo duhanze amaso, iyo dukorera, iyo twamenye,
iyo twiyeguriye niyo iturwanira mu ntambara zacu zose. Haleluya, haleluya. Niyo iturwanirira, niyo iturengera, niyo idutabara. Yesu nashimwe cyane. Niyo mutabazi wacu, niyo ntwari ku rugamba. Rero ibyo waba unyuramo byose, ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbanemo umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Niko Uwiteka avuga. Komezwa n'iryo jambo yuko ibyo Uwiteka azakugirira ari byiza. Ni ukuri birashoboka rwose yuko waba uri mu mwijima, yuko waba ubona nta bwinyagamburiro, yuko waba ubona nta nzira, yuko waba ubona nta butabazi, waba ubona nta wakurengera. Ariko reka nkubwire, umugambi w'Imana ni mwiza ku buzima bwawe. Naje kukubwira ngo ibyo Imana yibwira kukugirira ni byiza. Ntabwo Imana izakureka. Erega Imana iragukunda. Uzi igituma igukunda? Nuko uri uw'agaciro mu maso y'Imana, nuko yakuremye mu ishusho yayo. Uzi ko Imana yadukunze urukundo rutuma iturutisha ibindi biremwa byose yaremye, ikavuga ngo tureme umuntu ase natwe. Twaremwe mu ishusho y'Imana. Nshuti yanjye, ibibazo waba unyuramo ntibikakwambura agaciro kawe. Uri umuntu udasanzwe, waremwe mu ishusho y'Imana. Imana iragukunda, Imana ikugambiriyeho byiza. Komerera mu Mana. Intambwe zawe zishikame mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Intambwe zawe zishikame mu ijambo ry'Imana. Gira umwanya n'umwete wo kwegera Imana. Wishyira Imana nk'igitambo gishimwa. Umutima wawe wegurira Imana. Ijambo ry'Imana rikubera umutsima w'ubugingo. Buri munsi jya ubyuka ugire nibura ijambo ry'Imana usoma, naho ryaba riri gufi. Basi se paji imwe ku munsi, cyangwa se 40 cyangwa ibice bingahe bya Bibiliya, kugira ngo ijambo ry'Imana rigukomeze, rikubere inyunganizi muri uru rugendo. Hanyuma ufatire ingiri tubwiye uyu munsi, urigereke kuri iryo uzajya usoma buri munsi. Ukomerere mu ijambo ry'Imana. Imiyaga nizi gusange mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Ibikomeye nibizu wibwire ngo Uwiteka ibyo yibwira kungirira ni byiza si bibi. Ugende nugera hakomeye uvuge ngo ijambo ry'Imana rirambwira ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye biruje utamenye. Ubu ufite ijambo ry'Imana ryo gusubiza imibereho yose urimo, ryo gusubiza ibibazo byose bikugeraho, ryo gusubiza intambara zikugeraho. Erega na Yesu yari afite ijambo ry'Imana ryo kubwira Satani. Satani ati niba ko kuri umwana w'Imana kora iki n'iki n'iki, ndaguha isi yose, ndaguha ibirimo byose. Ati haranditswe ngo. Agasubiza Satani, haranditswe ngo. Nawe rero nujya wumva amajwi ashaka kuguca intege muri uru rugendo, waba urwaye uri kuburira, jya ubwira Satani ngo kubwa ya mibyimba yazankona umwami wacu yakubitiwe ku musaraba niho dukirizwa indwara. Haleluya. Niba ari ubukene, ujye mu ijambo ry'Imana muri Zaburi uvuge ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Ubu ufite ijambo ryo gusubiza amajwi yose ashaka kuguca intege, iryo jambo rizakubeshaho. Nshuti yanjye, ijambo ry'Imana ribeshaho. Ijambo ry'Imana ni umutsima w'ubugingo. Imana yacu ni byose muri byose. Iraduhumuriza, iradukiza indwara, iratugaburira, iduha akazi, iturwanira intambara zitandukanye. Uwiteka niwe uturengera, niwe udutabara ababisha batugose, niwe utuburanira, niwe uturenganura turengana. Ndagira rero ngo uyu mwaka ufate ibyiringiro byawe mwenedata, mukunzi wa anaweza. Fata ibyiringiro byawe ubishyire mu Mana. Uvuge ngo sinemeye gucika intege, sinemeye kujya kure y'Imana, sinemeye guhamurwa n'ibibazo, ahubwo ngiye gukomera. Nkomerere mu ijambo ry'Imana, nkomerere mu gusenga. Nindangiza gukomera, nanjye uyu mwaka ahubwo nzabukomeza abandi. Birakwiriye ko dukura tukagera ku kigero cyo kugirira abandi umumaro. Haleluya. Rero mwenedata, ntiwemere gucika intege, ntiwemere guhamurwa n'umwanzi. Icyo Satani abashaka nuko igihe cyose duhora duhahamutse, nuko igihe cyose duhora tudafite ibyiringiro. Uwo ni wo mugambi we, yuko duhora nta mahoro dufite. Ariko umwangire uyu mwaka, fata ingamba rwose, wihe gahunda. Nushaka ubyandike muri agenda ya, uvuga uti jyewe uyu mwaka nzakora ibi n'ibi bizatuma ndushaho kwegera Imana, bizatuma ndushaho gukura mu Mana, bizatuma ndushaho kwishimirwa n'Imana. Gira ibyo utandukana nabyo. Nshuti yanjye, nkuko hari ibyo wasize inyuma uyu mwaka, ibihombo byose wenda wagize mu kazi, ibibazo wenda byakubayeho, intambara zakubaye, wibyambukana ngo ubizane muri uyu mwaka wa mushyashya tugezemo wa 2022. Byange ubite inyuma, ubitera umugongo.
ijambo ry'Imana aravuga ngo ibya kera mwe kubyibuka, ngo Imana iraza gukora ikintu gishya. Gusa ko ngiye kugikora muzakimenya. Ntabwo uzamenya ibishya Imana igiye kugukorera ukigundiriye ibya kera. Ibya kera bite? Ni ibishaje, bireke, hanyuma wishimire kandi wagukire kwakira ibyo Uwiteka agiye kugukorera muri uyu mwaka. Haleluya. Wagukire, wagura umutima wawe kwakira ineza y'Imana, kuko ibyo igiye kugukorera ni byiza, ku ijambo ryayo ritubwiye, kandi imigambi yayo ni myiza. Nk'uko umwaka washize ugashirana n'ibyashize, uyu mwaka utangirane n'ibyiza mu mutima wawe, kabone naho waba utabibonesha amaso, ariko mu mutima wawe emera ko ibyo Uwiteka yibwira ko kugira ari byiza, kandi utegura umutima wawe kwakira. Imana ntabwo igikorana n'umuntu utiteguye. Ugomba kwizera ineza y'Imana, ugomba kuba umuhamya w'ineza y'Imana, kandi ugomba kuba nawe witeguye, ufite amaboko yakira. Ugomba kuba ufite amaboko yakira ineza y'Imana. Ugomba kuba ufite umutima wizera ijambo ry'Imana icyo rivuze. Hanyuma kandi nawe ibyo usabwa gukora ukabikora. Niba hari ibyo Imana igusaba gutunganya, ubitunganye mu bugingo bwawe kugira ngo ugendane n'Imana yawe neza. Haleluya. Niba hari inshuti bisabwa kudaha umwanya ugatandukana nazo muri uyu mwaka kugira ngo ze kukudindiza mu nzira yo kugendana n'Imana, tandukana nazo. Bitari ukuvuga ngo urangana nabo, bitari ukuvuga ngo urashwana nabo, hoya. Ariko niba bagutwaraga umwanya wawe munini muri mu biganiro yenda bitagira umumaro, niba telefoni yawe yagutwaraga umwanya munini, uri kuri YouTube, uri kuri chat, uri hirya no hino, ugasanga utabasha kujera umwanya ngo ugire umwanya w'Imana, gabanya, ihe gahunda, kora imigambi, kora igenamigambi ryawe uyu mwaka kugira ngo ubashe kugendana n'Imana neza. Ihe gahunda y'ubuzima. Ukwiriye kugira gahunda, nkuko wiha gahunda yuko ugiye gucuruza, yuko ugiye gukora ibikorwa byawe by'iterambere by'urugo hirya no hino cyangwa mu kazi kawe, no kugira ngo ugendane n'Imana. Ihe gahunda, fata umugambi, gira ibyo uzibukira, hanyuma ugira ibyo uha imbaraga kugira ngo bikurushirizeho kugushoboza kwegera Imana. Yesu ashimwe cyane. Niba utajya guterana wenda mu mibyizi, utajyaga mu materaniro, utajyaga mu kiliziya, ibyo byose bigenera umwanya. Mu rugo rwawe gena umwanya wo kwegera Imana. Gira umwanya wawe w'umwihariko wo kwegerana n'Imana, nk'umurengezi, nk'umutabazi, nk'umugenga w'ubuzima bwawe, nk'umuremyi wawe. Genera Imana umwanya muri uyu mwaka. Jya uganira n'Imana, uyibwire ibiri ku mutima wawe, uyibwire ibikugoye, uyibwire ibyifuzo byawe, uyereke intege nke zawe, uyisabe imbabazi, uyiyegurire, kuko Imana iragukunda. Kandi ntiwibwire yuko hari aho wahisha Imana. Ibyakunaniraga, ibyagucaga intege, byereke Imana kugira ngo iguhe imbaraga. Wibwire uti Mwami Imana, ntacyo nashobora atari wowe. Umwaka ushize nananiwe ibi, umwaka ushize hari aho navangavanze, ariko Mwami nk'imbaraga uyu mwaka ndashaka kugendana nawe birenze uko nigeze kugendana nawe. Yesu ashimwe cyane. Mu minsi ishize naricaye ndatekereza, ndisuzuma. Jya ufata umwanya wo kwitekerezaho no kwisuzuma. Uvuga uti se umwaka ushize ni hehe ntabigenje neza mu mibanire yanjye n'Imana? Ni hehe ntabigenje neza? Ni hehe nagize intege nkeya? Ni hehe napfapfanye? Naricaye nitekerezaho, ndeba uko nabanye n'Imana uyu mwaka ushize, ndeba uko nagendanye nayo, ndeba uko nayikoreye, ndeba aho nagerageje, ariko ndeba naho nagize intege nkeya. Kandi nasanze ari henshi. Nasanze ari henshi nagize intege nkeya. Nasanze hari aho nagiye ndangara. Nasanze, reka nkubwire mwenedata, uzi ko iki gihe Imana iduha izakitubaza? Uzi ko amasaha 28 Imana iguha izayakubaza icyo yakoresha? Erega Imana ntabwo yaguha ngo ukore ibiguteza imbere wowe gusa n'urugo rwawe. Aya masaha dufite Imana izatubaza icyo twayakoresheje. Ese mu murimo w'Imana, mu guteza umurimo w'Imana imbere, mu gushyigikira umurimo w'Imana, mu gufasha abantu b'Imana, mbega mu buryo bw'ubumana, ni iki ukoreshamwe amasaha yawe? Basi se mu masaha 12 y'umunsi uba uri mu kazi, ugira umwanya uvuye ku kazi cyangwa na mbere yo kujya ku kazi, nibura ukagira isaha yo kubana n'Imana? Ese ko tugira umwanya wo gusura inshuti zacu, ko tugira umwanya wo koherereza, gucatinga, tukawohereza message abakunzi bacu,
ko tugira umwanya wo kujya shopping ukabigenera umwanya rwose ukawugena, kuki tutagira umwanya w'Imana? Ubu uyu nguyu naje wo kubwiriza kuvuga ijambo ry'Imana ntabwo uhagije, nkwiriye kugira n'igihe cyanjye n'Imana. Gira umwanya wawe n'urusengero rwawe, na kiliziya aho usengera, nabo muririmbana muri korari, n'urugo rwawe n'abana n'umugabo n'umugore wawe, ariko ugire n'umwanya wawe w'umwihariko wawe n'Imana. Haleluya. Erega hari ibyo tuba dufite tugomba kubwira Imana yonyine. Hari aho tugomba guhurira n'Imana, hari point of connection ukwiriye kugirana n'Imana yawe ku giti cyawe, nta wundi muntu uhari. Hari ubusabane ukwiriye kugirana n'Imana utari kumwe n'abana bawe. Hari ubusabane ukwiriye kugirana n'Imana utari kumwe n'umugore wawe. Hari ururimi ukwiriye kuganiramo n'Imana utari kumwe n'umugabo wawe. Umuntu wese akeneye umwihariko n'Imana. Uwo mwihariko wawe n'Imana rero muri uyu mwaka uha umwanya uhagije. Hariya niho Imana ikuganiririza, hariya niho Imana ikugira inama, ikakubwira iti aha warakosheje, aha witwaye nabi, aha wararangaye, aha ntabwo wabigenje neza. Niho Imana ikubakira, ikagira ibyo isenya muri wowe kandi ikagira ibyo yubaka. Rambarara ujya imbere y'Imana, uyibwize ukuri, umutima wawe usuka imbere y'Imana. Yesu ashimwe cyane. Wari uzi ko hari intege nke tutashaka ko nabo tubana bamenya, tuhisha? Wari uzi ko hari ibyo twifuza tutagombye no kubabwira? Erega hari ibyo ugombye kuganira n'Imana yawe by'umwihariko. Uyu mwaka rero gena uwo mwanya. Uyu mwaka Imana yawe umwanya uhagije, ariko izakubonera he mweneda? Kwisi gutwaye, kwisi dutwaye, Imana izatubonera he? Ese ubundi ko n'iterabwoba ribaye ryinshi, niduhora duhamutse, tuzumvira ryari icyo Imana ivuga? Ijwi ry'Imana tuzaryumva ryari? Ese izatuganiriza idukuye hehe? Yesu ashimwe cyane. Rero nshuti yanjye, uyu mwaka gira umwanya wo kwegerana n'Imana. Uzi ko wagize ibihe byo kubana n'Imana, ukagira ibihe byo gusoma ijambo, ukagira ibihe byo gusenga, ishobora kukuganiriza wicaye uri mu ijambo ryayo muganira, ishobora kukuganiriza utuje usinziriye kuko wabaye mu bihe byiza. Ariko uzarebe iyo udaheruka gusenga nta zindi nzozi urota. Urota bakwirukansa, urota bagukubita, urota ibiguteye ubwoba, mbega urota ibiguhamura kuko ni nabyo uba wiriwemo. Ariko iyo wagize ibihe byiza ukaba mu kubaho kw'Imana, ni ukuri Imana irakuganiriza, Imana irakugenderera, Imana irakuyobora, Imana ikugira inama, Imana uzi ko Imana ituganiriza ku buryo igeraho ikwereka ati runaka, nubwo akwereka ko ari inshuti ariko ntabwo ari inshuti yawe y'ukuri, irabikwereka ikakuganiriza, ikakubwira iti uyu nguyu umugendere kure, wenda muganiriza umugira inama ariko si inshuti wimwiyeguriraho. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Hari igihe kimwe Imana yigeze kungenderera mu nzozi, inyereka umumama umwe wari inshuti yanjye, inkoramutima kandi cyane. Iranyereka iti nyamara uyu muntu nubwo wowe uzi ko ari inshuti yawe, nubwo wowe wumva umwisangaho, muganira, uzi ko mukundana, mufatanya, uzi ko uko umwiyumvaho mu mutima ariko nawe akwiyumvamo, nyamara ntabwo ariho, ntabwo ari we, ntabwo ariko bimeze. Inyereka nubwo njyewe mufite mu mutima, ariko inyereka ari kumwe n'abandi, igihe atanamfitiye n'umwanya. Nyamara nari nzi yuko turi umwe, turi agati gakubiranije, kandi yaranganirizaga nkabona koko turi kumwe, nkabona dufatanya, nagira ikibazo nawe kikabike rwose. Ariko umutima w'umuntu ni mugari mweneda, umutima w'umuntu ni mugari, ashobora kuba gusekera kandi akugambiriraho ibibi. Yesu ashimwe cyane. Mu by'ukuri niko byaje kugenda, byarangiye wa muntu ankoreye ibintu bitari byiza, kandi Imana yarabimbwiye. Numva muri ngiye simbisingira, ndavuga ngo hari navangiwe se, hari se n'ibitekerezo byanjye, n'ubwoba bwanjye se, ariko byarangiye mu by'ukuri ankoreye ibintu bitari byiza kandi bibabaza umutima wanjye. Nyamara iyo nza kugira amakenga, Imana yari yanganirije, Imana yari yanganirije. Iyo nza kwemera inama y'Imana nari kuyigenderaho ntibibe bibi. Rero hari ibintu byinshi ubwo naje kuzicuza nyuma rege icyo kintu cyaje kumbabaza ko cyangizeho ingaruka.
hari ibintu byinshi rero Imana yacu ituganiriza iyo dutuje kandi tukagira amatwi yo kwibaza, yo gutuza no kumva. Ese iri n'ijwi ry'Imana navangiwe se? Ese ugashishoza, ugatuza, ukayoboza Imana, ukayibaza. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana yacu ivuga si rimwe si kabiri, ivuga kenshi. Ushobora kuganiriza mu ijambo ryayo, mu nzozi, ishobora kukuganiriza mu ndirimbo, mu buryo butandukanye. Rero ndashaka kugira ngo ngusabe mwene data mukunzi wanaweza, uyu mwaka gira umwanya wo kwegera Imana. Imana yacu irashoboye. Mungu wetu anaweza daima. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu natekereje genda ndavuga ngo se kuvuga ngo kuyita iyi channel yacu Anaweza TV, ndavuga hoya reka tuvuge Anaweza daima, kuko Imana yacu irashoboye ibihe n'ibihe. Ingoma ziraza zigasimburanwa, abami bakaza bakavaho bakananirwa, ariko daima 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 na milele. Buri gihe iminsi yose ntihinduka, ntinanirwa, nticogora, ntiva ku ngoma. Ni umwami w'abami, ni umwami uhoraho. Anaweza siku zote. Uyu mwami wawe rero mwegurire ubuzima bwawe. Uyu mwaka mwegurire projet zawe. Akazi kawe kamwegurire kugira ngo agashyire ku murongo, kugira ngo akurinde bariya bashaka kugukura mu kazi, kugira ngo akurinde abakugambanira, akurinde abagusekera nyamara bakwifuriza bibi. Urugo rwawe rwegurire Imana uyu mwaka, kandi umenye ngo umugambi w'Imana ni mwiza. Ese ashimwe cyane. Umenye ngo ibyo Imana yibwira ni byiza. Tangira umwaka ariko ufite imigambi myiza yo kugendana n'Imana. Gendana n'Imana. Iyo ugendanye n'Imana ntabwo igusiga. Iyo ugendanye n'Imana ugera ahantu ukananirwa ikaguterura. Haleluya. Iyo ugendanye n'Imana ugera ahantu ukarwara ikakubyutsa, ukuboko kwayo kukakubyutsa ku buriri. Yesu ashimwe cyane. Iyo ugendanye n'Imana ugera ahantu ugakena ikagukenura, ikagucira inzira, ikagutunguza ineza yayo. Iyo ugendanye n'Imana ugera ku nyanja, nk'uko Abisirayeli bageze ku nyanja itukura, igacamo inzira ugatambuka. Bwana sifiwe sana. Iyo ugendanye n'Imana igushyirira inzira aho itari. Haleluya. Iyo ugendanye n'Imana igusubiza intege mu bugingo, iyo ucitse intege, iyo unaniwe. Reka rero bene data, uyu mwaka uwo mwaka wo kugendana n'Imana, uwo mwaka wo kugambirira guhesha umwami wacu icyubahiro. Uyu mwaka gambirira gukorera Imana uko utigeze kuyikorera. Wowe wihereranaga imigisha y'Imana. Imana ikaguha umugisha, ikaguha akazi, ikaguha ubucuruzi, wenda ukunguka, ugakora bikagenda neza. Uyu mwaka wibuke ko hari abashonje, wibuke ko hari abashomeri. Uyu mwaka wibuke yuko mu nzu y'Imana hari n'ibikwiriye gukorwamo. Uyu mwaka wibuke ko hari abakene. Iyo myenda urunze mu rugo utagira n'umwanya wo kwambara, uyu mwaka ushyira abakene bambare. Ibyo biryo ufite mu rugo uhaha, ibitoki bigashya, ibirayi bigapfa, amafi urinda muri frigo n'izo nyama bikazageraho bipfa. Korera Imana. Koresha ibyo ufite byose. Wowe n'ibyo ufite murabe Uwiteka. Ibyo ngibyo ufite koraho, vunguraho mwene data. Genda ufasha abapfakazi, genda ufasha imfubyi. Gira abo wambika. Gira imirimo myiza ukora uyu mwaka ku buryo uzagira icyo wibutsa Uwiteka nibiba ngombwa. Yesu ashimwe cyane. Uribuka umugore witwa Tabita mu byakozwe n'intumwa yapfuye. Abapfakazi bararira batakira Imana. Baravuga bati mu bantu bakwiriye gupfa ntabwo ari Tabita. Ntakwiriye gupfa kubera imirimo myiza akora. Ibyo yadukoreye byinshi. Ngo batwara amakanzu n'imipira n'ibyo yabambikaga, bagenda babyereka Imana. Haleluya. Bituma Imana imuzura. Ese wowe uzarengerwa n'iki? Birakwiriye kugira imirimo uzajya wibutsa Imana mu gihe gikwiriye. Cyangwa abawe bakibutsa Imana urwaye wenda utagishoboye. Cyangwa wagera mu bihe bikomeye ukavuga uti ariko Mana, urabizi yuko najyaga nkora ibi n'ibi. Wandengeye mwami Imana ko mfite umugambi wo kurushaho. Ezekiya yibukije Imana. Mirimo ye bituma Imana imutabara. Uyu mwaka rero fata umugambi wo gukora ibyiza bituma uzagira icyo wibutsa Imana. Haleluya. Mujye mwibuka ko turabafatanya bikorwa. Mujye mwibuka ko ibyo Uwiteka yaduhaye ari byo kumuhesha icyubahiro. Ingo zacu zibeho, abacu babeho, bana bacu bige, ariko hagire n'abandi biga. Ese imfubyi zizamenywa nande? Haleluya. Abarwayi se kwa muganga bazasurwa nande? Yesu ashimwe cyane. Buriya se abapfakazi bazamenywa nande nutabamenya?
muri ako kazi Imana yaguhaye hariho umugabane w'Imana, hariho ibyawe ariko hariho n'umugabane w'Imana wo guhesha Imana icyubahiro, wo kujyana mu nzu y'Imana, wo kujyana kwa muganga mu barwayi, wo kugaburira abashonje. Yesu ashimwe cyane. Uyu mwaka rero mwene data naje kugutera inkunga, naje kugushyigikira, naje kukubwira ngo komerera mu Mana kuko ibyo Imana yibwira kugira ari byiza, ariko nawe ufata umugambi wo kugendana nayo uko bikwiriye, kandi ufata umugambi wo gutunganya ibitaratunganya umwaka ushize. Aya ni amahirwe ya kabiri Imana iguhaye yo gutunganya ibitaratunganya ubushize. Nakubwiye ninjye narisuzumye rwose mbona aho nagize intege nkeya, ndigaye. Menya aho nkwiriye guhindura, menya uko nkwiriye kwitwara. Nawe rero hindura, gira ibyo utekereza, gira ibyo ushyira ku murongo, gira ibyo uhindura kugira ngo Imana ikwishimire. Erega Imana itwishimiye nayo iratunezeza. Iyo dukoze ibishimwa nayo tukaba abana banezeza umwami wacu, nayo iratunezeza. Ariko uzabirebe nawe, abana bawe ufite abana wenda 3, ariko wa wundi wiga agakora neza mu ishuri, mu by'ukuri anezeza umutima wawe. Wa wundi ufite imico myiza, imyitwarire myiza, ntago yego warobanura abana kugira ngo batababara, ariko ufite uko umufata mu mutima wawe. Yewe ufite na faveri nyinshi umugirira zitandukanye n'iz'abandi. N'Imana rero uko tugendana nayo neza, ikigero cyawe cyo kubana n'Imana, cyo kugendana nayo, cyo kuyihesha icyubahiro, cyo kuyubahisha, cyo kuyikunda, cyo kuyishaka, kizatuma Imana nayo ikugirira neza birenze ibyo wari ukwiriye. Haricyo nukuvuga ngo haricyo tugombye gukora kugira ngo n'Imana igire ikikora. Haleluya. Yesu rero abaho umugisha abakunzi bacu, umwami Imana bahire, muhabwe umugisha mu byo mugerageza gukora byose, umucyo w'umwami Imana ubamurikire muri uyu mwaka, ukuboko kwiza kw'Imana kuzabe ku bugingo bwawe mu izina rya Yesu. Kandi Uwiteka Imana azagusumbisha amahanga yose mu izina rya Yesu Kristo. Ibigega byawe, ibitenga byawe, imifuka yawe, aho uhahira, aho ukorera, mu bucuruzi, mu migambi yawe, mu izina rya Yesu Kristo, nemezwa n'umwuka w'Imana uri muri jewe, Imana izaguha umugisha, Imana yagura imbago zawe, Imana igushyigikire, Imana igutunguza ineza yayo. Umucyo w'umwami Imana ugutungure, utungurwe n'umucyo w'Imana, utungurwe n'ineza yayo. Imana iguhuze n'abanyamugisha, Imana iguhuze n'umugisha wawe, wowe umaze igihe uhusha. Imana iguhuze n'abafite umugisha wawe, n'abari bukubera inzira. Wowe warushomereye, Imana iguhuze n'akazi, akazi kandi uragaheshwa nande, n'abantu bari bukubera inzira. Imana iguhuze rero n'abantu bafite ibyawe, niba ari uguhesha akazi, niba ari ukugira inama, niba ari uguhugura, niba ari ugufasha. Imana iguhuze n'umugisha wawe, Imana iguhuze n'amahirwe yawe umaze igihe urata mu izina rya Yesu. Kandi umubiri wawe mu izina rya Yesu Imana iwubere maso. Shinganishije wowe n'abawe n'ibyawe mu izina rya Kristo Yesu. Amaraso ya Yesu abe ku bugingo bwanyu. Umwanzi naza ajya asanga ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu kiri ku nkomanizo z'imiryango y'inzu zanyu. Uwiteka ababere maso, ababere ubwihisho, ababere igihome kirekire kibakingira, ukuboko kw'Imana kubashyigikire muri byose mu izina rya Yesu. Uyu mwaka tuzawusoze dufite ubuhamya twese. Haleluya. Umwami Imana rero abaho umugisha. Reka nsaba umukozi w'Imana turi kumwe hano, pastor, nubwo mutamureba ariko murumva ijwi rye, reka asoze iki kiganiro, asoze uyu mwanya mwiza tubayemo kuganira ku ijambo ry'Imana no gusabirana umugisha, adusengera kugira ngo Imana itugirire neza. Karibu pastor. Heshe abakunzi bacu ba Naweza TV umugisha, nubwo batakubona ariko barumva ijwi ryawe. Mana turagushimye Uwiteka Nyingabo, tugushimiye kugira neza kwawe. Haleluya. Umukozi w'umuhanga. Amen. Uri Imana idukunda, uri Imana itwitayeho. Tuzamuye ibiganza byacu tugushima yuko uri Imana yabanye natwe, byahise wabanye natwe umwaka urangiye. Mana twarakubonye mu bihe bikomeye, twarakubonye mu bihe bidasanzwe tutari tumenyereye, twarakubonye wagize imbabazi nyinshi cyane ku buzima bwacu, uraturinda. Niyo mpamvu uyu munsi turi kwibuka ineza n'imbabazi zawe ku buzima bwacu, ubw'abacu, bw'imiryango yacu, n'ubw'abavandimwe n'ubw'inshuti muri rusange. Rero kwambaje kugira ngo
ube hafi nk'uko wabaye hafi mu bihe bitandukanye kurusha imyambaro twambaye. Uwiteka Nyiringabo utugire neza muri uno mwaka, umwaka w'amashimwe, umwaka w'umunezero, umwaka wo gusarura kuba afite imbaraga kuri wowe. Uwiteka Nyiringabo tugushimye kubwira ijambo ko ryongeye kudusubizamo imbaraga no kudukomeza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu twizeye. Amen. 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 Umwami Imana abahe umugisha. Shalom shalom.